nyagasani Yesu n'abandi namwe amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu abonye ikivunge cy'abantu guterera umusozi, aricara abigishwa be baramwegera, nuko araterura arigisha ati hahirwa abakene ku mutima kuko ingoma y'ijuru ari iyabo, hahirwa abiyoroshya kuko bazatunga isibo umurage, hahirwa abababaye kuko bazahozwa, hahirwa abasonza ubutungane bakabugirira inyota kuko bazahazwa, hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa, hahirwa abakeye ku mutima kuko bazabona Imana, hahirwa abatera amahoro kuko bazitwa abana b'Imana, hahirwa abatotezwa bazira ubutungane kuko ingoma y'ijuru ari iyabo, murahirwa nibabatuka bakabatoteza bakanababeshyera ku buryo bwose ari jye babahora, nimwishime munezerwe kuko ingororano yanyu izaba nyinshi mu ijuru. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. wahanagurwa kubera ko yari afite iki ukwiye kuza imbere y'iki imbere y'uwo ninde Sekibi Rusufero ngo yarikujije ngo yibonye ubwiza ngo arikuza ngo atakaza kubana n'iki kubana n'Imana. Rero abiyoroshya barahirwa nabo bari mu nzira nziza igana Imana. Umunsi uzumva uri kwikoza uzamenye ko bigize buryo bikurangiriye. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo abikuza bazagira gute? Bazacishwa bugufi, n'abicisha bugufi bazagira gute? Kubera ko abicisha bugufi bazakuzwa, kubera ko abiyoroshya bazakuzwa. Yesu aduhishurira umunsi ko ariko no kwiyoroshya kugira ngo tuzabone Imana. Tugomba kwiyoroshya kuko turabizi turi abanyantege nke, hari byinshi tudashoboye. Kwicisha bugufi, kwiyoroshya bituma Imana yinjira mu buzima bwacu, maze ibyo tudashoboye Imana ikagira gute? Ikabidushoborera, ikabidukorera. Wahirwa abiyoroshya kuko bazatuma niba wiyoroshya uri mu nzira igana mu ijuru, uri mu nzira igana Imana. Ngo hahirwa abababaye kuko bazagira gute? Basanga. Kristo Yesu akuzwe. Hahirwa kubabara se ko hari bibi bizatuma tujya mu ijuru gute? Sibyo? Ushobora kwibaza uti kubabara byatuma ajya mu ijuru gute? Kubabara ko hari bibi bizatuma ajya mu ijuru gute? Ariko ngo hahirwa abagize gute? Uko bazahuzwa n'Imana. Mu byahishuwe turabona ukuntu kubabara ni byiza. Kubabara bifite isura y'ubwiza. Umwe mu bakamba afata ijambo maze arambaza ati aba bantu bambaye amakanzu yererana ni bande kandi baturutse hehe? Ndamusubiza nti shobuja ni wowe wagira gute? Ni Yohana uri kutubwira ngo yashubije uwo mukambwe yeretswe mu ijuru, aba n'uyu mukambwe mu ijuru.
ngo nuko rero umukambwe aganira na Yohana ari mu iyerekwa ngo umukambwe ngo aramubaza ubwo umukambwe afata ijambo maze arambaza ati abantu bambaye amakanzu aba bantu bambaye amakanzu yererana ni bande kandi baturutseho ngo ndamusubiza bishoboja niwe wagira gute niwe bamenya nawe arambwira ati aba bavuye mu magorwakazi bavuye mu magorwakazi bamesha amakanzu yabo bamesha amakanzu yabo bayerereza mu maraso ya ntama niyo mpamvu Yesu aratubwira ati hahirwa abababaye kuko bazagira gute aba zamesa amakanzu yabo bakayerereza mu maraso ya ntama abo barashyirwa bazabona Imana byanga byakora ububabare rero buri mu bituma tunyura mu nzira tuganira abakene barababara n'abakire bakagira gute bakababara abantu barababara n'abakuru bakagira gute bakababara abanyabyaha barababara n'intungane zikagira gute zikababara ababatijwe barababara n'abapagani bakagira gute bakababara ariko ntabwo ababara bose baba bari kumesa amaraso yabo amakanzu yabo mu maraso ya ntama ni ukubabara ukababarana nande muri Yesu kubabarana na Yesu kubabarira muri Yesu hari abantu bagomba amagara agira gute amagara arasaze ariko ububabare bwawe ntibutuma uva mu Imana ntabwo uzaba umeshe ntabwo uzaba uri kwereza amakanzu yawe mu maraso ni ryari ububabare bwacu butugirira akamaro iyo ububabare bwacu tubutuye Imana iyo ububabare bwacu butadukuye mu murongo w'urukundo rw'Imana mu murongo w'urukundo rw'abavandimwe bacu iyo ububabare bwacu butaduteye gusenga ibigirwamana tukarangamira Imana mpaka itugirira impuhwe nk'uko twahoze turirimba tuba turi kumesa amakanzu yacu tukayerereza mu maraso yande ya ntama mpamvu Yesu tubwira ati hahirwa abababaye baje hano mugize gute murashyirwa niba murangamiye Imana ngaba ariyo izabahoza ngaba ariyo izabakiza tumuve mu murongo w'Imana tumuve mu murongo w'ivanjiri tumuve mu murongo w'ikimana tubwira murashyirwa kuko mwahirwa abababaye kuko bazahozwa nabo bamesha amakanzu yabo bayerereza hehe mu maraso ya ntama kubabarana na Kristo tukazukana na Kristo kubabarana na Kristo tugapfana na Kristo tukazukana nande na Kristo kugira ngo tuzabane nande na Kristo hahirwa rero abababaye kuko barahirwa abasonzera ubutungane bakabugirira inyota kuko bazahazwa usonzera ubutungane barangwa no guhora birinda ikibi bahora barangwa no kwirinda icyaha bakagitinya abo ni abagize gute ni abasonzera ubutungane kandi niyo baguye mu cyaha kubera intege za muntu bihutira kwicuza ibyaha byabo bihutira gushaka penetensiya kugira ngo bahanagurwe ibyaha byabo bakomeze inzira y'ubutungane yemwe abashakashaka ubutungane abantu baje muri iki gitanda cy'Ukarisitiya ndabifuriza kugira ngo gusonzera ubutungane gusonzera ubutungane ikimenyetso cya mbere ni ugutinya icyaha ni ugutinya Imana ni ugutinya icyaha ariko wahakora icyaha ukihutira kugira gute gusaba imbabazi ubwiza gutyo burimo gusonzera ubutungane bahirwa abasonzera ubutungane bakabugirira inyota
bakabagirira inyota kuko bazahazwa ibyishimo mu ijuru, bazahazwa umunezero, bazahazwa no kubona Imana, bazabona Imana. Wahirwa abakiri impuhwe kuko bazagira gute? Bazazigira. Hirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa. duhora tuzirikana impuhwe z'Imana. Iyo turi muri iri sengesho ry'impuhwe ryo gusabira abarwayi, duhora twiyambaza iki? Impuhwe z'Imana. Ntabwo twiyambaza impuhwe z'Imana kugira ngo Imana itugirire impuhwe gusa, oya, ahubwo twiyambaza impuhwe z'Imana kugira ngo natwe duhe impuhwe zayo, natwe tuba abanyampuhwe nk'uko Data wo mu ijuru ari iki? Ari umunyampuhwe. Data wo mu ijuru ni umunyampuhwe. Hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigira. Aha ngaha biratwumvisha ko dushobora kugira inyota y'ijuru, dushobora kugira inzara y'ijuru, inzara y'ubutungane, ariko tugumya turi abantu dukeneye impuhwe z'iki? Z'Imana. Kuko imbaraga zacu ntabwo zishobora kudukiza hatarimo iki? Hatarimo impuhwe z'Imana. Tuzajya mu ijuru atari kubw'imbaraga zacu, ahubwo kubera impuhwe z'iki? Z'Imana. Tuzaharanira ubutungane, tuzatinya icyaha, tuzanga icyaha, ariko tuzababarirwa igihe twaguye mu cyaha kubera impuhwe z'iki? Z'Imana. Izo mpuhwe z'Imana rero natwe zigomba kuturanga, tukaba abanyampuhwe nk'uko Data wo mu ijuru ari iki? Ari umunyampuhwe. Bahirwa rero kugira impuhwe ni ugusa na Data. Kristo Yesu avuga kugira impuhwe ni ugusa na Data, kuko Data wo mu ijuru ari iki? Ari umunyampuhwe. Igihe ufite impuhwe ukagirira impuhwe umuntu ushoboye, ukagirira umuntu ufite inyota, ukagirira umuntu wambaye ubusa, ukagirira umuntu utagira aho atuye, ukagirira umuntu impuhwe urwaye, ukagirira impuhwe abafunze, urashyirwa ukabashakira ubufasha, ariko nawe ukigirira impuhwe. Hari abantu batigirira impuhwe, sibyo? Hari abantu batigirira impuhwe. Iyo umuntu afashe icyemezo ngo agiye kwiyahura, nawe ntabwo aba agize gute? Ntabwo aba yigiriye. Tugomba natwe kwigirira impuhwe kandi tukazigirira iki? Abavandimwe bacu. Hahirwa rero, hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa, bazabona Imana, bazajya nabo mu ijuru, bazitwa abatagatifu b'Imana. Hahirwa abagira impuhwe, hahirwa abakeye ku mutima kuko bazagira gute? Bazaba ucya ku mutima. Urakeye ku mutima, murakeye ku mutima? Ko n'ubutinya bari kizakubwira ko ukeye ku mutima, ni kimwe ngiye kukubwira gikomeye, ni uko uzumva nta muntu wanga mu buzima bwawe, ngo nta muntu ugize gute? Ese nta muntu wanga? Nta muntu wanga. Urwango rwanduza umutima, ruhindanya umutima, rukaza mu mwijima mu mutima. Ese umutima urimo urwango umeze nk'ingarani, ariko umutima utarimo urwango uba ukeye, uba werera. Ikintu cya mbere cyatuma ducya ku mutima, hahirwa abakeye ku mutima, ni uko bataba bafite urwango mu mitima yabo. Murakeye? Ntabwo abandi mufite abanzi se? Niba hari umuntu wanga, utuye sinamusuhuza, utuye nguyu sinamuha n'amazi, utuye nguyu nahicuye yashe sinamutabara, ntabwo ukeye ku mutima. Ariko ntibirarangira, uyu munsi bisaba Imana kugira ngo ucya ku mutima. Abanzi bacu
abo twumva ko twanga niba ndi kuvuga ntabwo ari abo wawe abo bantu wanga ntabwo ari abakwanga wibareba uwereba abo wanga reba abo wanga ubangira iki ubahora iki ntacyo ugomba kubangira kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo nimukunda abakunda gusa muzahemberwa iki ngoko n'abapagani bariko bagira gute ngo mwewe ndababwiye ngo nimukunde abanzi banyu kandi musabire abatoteza. Ayo magambo aratuganisha kuri iyi ngingo y'abahirwa uko bakeye ku mutima. Niba ukeye ku mutima urahirwa uzabona iki? Uzabona Imana. Ahirwa abatera amahoro kuko bazitwa abana b'Imana. Nababwiye ko ingingo zituma tujya mu ijuru zisobanutse nizo turimo kuganiraho, kuko twaremewe kujya mu ijuru ariko hari ibyo tugomba kubahiriza, hari intambwe tugomba gutera. Wahirwa abagize gute? Abatera amahoro. Kuri iyi si mwumva intambara hirya no hino, ibihugu birwana intambara hirya no hino, amoko asubiranamo akarwana, ariko twumva n'ingo zirimo iki? Intambara. Muri iyi minsi hadutse imvugo ngo ingo zirimo iki? Amakimbirane. Ingo zanyu zirimo amakimbirane. Bana abafite ingo zirimo amakimbirane mushaka tugiye nibanga se mushaka tugiye hejuru ntabwo turabaseka. Abafite ingo zirimo amakimbirane mushaka tugiye hejuru cyane, zamura cyane. Abana babona ababyeyi babo bari mu makimbirane ntabwo ari muzamura. Abana babona ko ababyeyi babo bari mu makimbirane aho muzamura. Rero nimumagure, Imana ibaha amahoro. Imana ibaha amahoro, mutahane amahoro mu mitima yanyu. Ariko uwa mbere ugomba gutera amahoro mu rugo ninde? Ninde? Muvuge cyane. Mu rugo rurimo umugabo, umugore n'abana, uwa mbere ugomba gutera amahoro mu rugo ninde? Abagabo biteguye gutera amahoro mu ngo zabo. Abagabo biteguye gutera amahoro mu ngo zabo. Hejuru hejuru. Abagabo bashaka gutera amahoro mu ngo zabo. Hejuru. Imana bayikiye umugisha. Imana bayimugisha abagabo beza muharanira amahoro mu ngo zanyu. Ariko hari n'abakabiri bagomba gutera amahoro mu ngo zabo. Abo ni bande? Abagore mwumva ko mugomba gutera amahoro mu ngo zanyu, mugakora uko mushoboye mu ngo zanyu harangwa amahoro. Namwe nimushira agategereje. Murahirwa, murahirwa batera amahoro, ariko nimuhere mu rugo. Mu ngo zanyu harangwa iki? Bagore beza mushaka gutera amahoro mu ngo zanyu, Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Amen. Abana ariko n'abana bananirana bagatera ibibazo mu ngo zabo z'ababyeyi babo, bagateza amahane iwabo, bagatera ababyeyi babo inabi. Ababyeyi babo bakarara barira. Bataba bigeze guhura n'umumama aravuga ati, Padiri nsabire, uzi ko ndi kwifuza kuba narabaye ingumba nkurikije ibyo abana bari kunkora. Hari abana batuma ababyeyi babo bifuza ko baba ingumba, bibaza impamvu bababyara, kubera abana babarunduye bagahinduka iki? Bagahinduka urungo. Bana mugomba gutera amahoro. Bana mugomba gutera amahoro mu rugo. Namwe hari igihe muteza ibibazo mu rugo, iyo mutangiye kunanira, iyo mutangiye kwigomera, iyo mutacyumvira ababyeyi banyu, ntabwo muba mutera amahoro mu rugo zanyu. Ngaho rero bana, abana, abasore n'inkumi, mwumva muhamagarirwa
gutera amahoro iwanyu, uzamure ikiganza. Zamura ikiganza nawe tubasabe, bakobwa nawe n'abasore bananiranye n'abana bananiranye bagatera inama ababyeyi babo. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi rirabahindura abizerwa b'ababyeyi babo. Abananiranye Imana yoroshya imitima yabo, ibabaho baba abana bizihiza ababyeyi babo. Kandi namwe mwese babyeyi, mwese bana mwishimirwa n'ababyeyi banyu, kuko mubatera ishema, kuko mubatera ibyishimo, kuko mutera amahoro mu ngo zabo. Mwese